Nyuma y'inama ya biro politiki y'ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda, umunyamabanga mukuru waryo akaba n'umudepite mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda Honorable Ntezimana Jean Claude, yashimangiye ko iri shyaka rizakomeza kuvuganira abarimu bagakomeza kongerwa umushahara n'ubwo hari ibyakozwe mbere, ariko anavuga ku cyifuzo cy'uko n'abandi bakozi ba leta batandukanye bakongererwa umushahara muri rusange bigendanye n'izamuka rikabije ry'ibiciro riri ku masoko. Murakoze cyane. Nk'uko mwabibonye, twavuzeho bike ariko ni byinshi. N'ubu nagerageza kubabwira aho bimwe muri bikeya muri byo mu bivuzwe hariya. Hariho ibijyanye n'imishahara. Mbere yuko tubivuga, twagaragaza ko abarimu mu by'ukuri batabayeho neza. Ntabwo bari babayeho neza, nubwo n'ubu urugendo rukiri rurerure, ariko hari intambwe nini yatewe kubera yuko leta cyangwa guverinoma yiyemeje ko nibura buri mwaka umushahara wa mwarimu bazajya bongeraho 10%. Ubu ngubu kuva tubivuze imyaka hafi nk'itatu bamaze kubyubahiriza, kandi ntabwo byagarukiye aho, kuko hari n'izindi gahunda zizakorerwa abarimu. Habayeho izo kuba bakoroherezwa mu bijyanye n'inguzanyo, ariko noneho nk'icyo bita umwarimu sako. Ariko ubu ngubu barashaka ko byarenga 10% ku mushahara, kubera yuko ubushize ministre w'imari n'igenamigambi yatubwiye mu nteko ko bashaka uburyo ki bazamura birenze 10% ugereranije n'uko indi mishahara yindi y'abandi bakozi imeze, ariko cyane ku mwarimu wa primeri, ngira ngo amashuri mato, umwarimu wa primeri cyane niho hazibandwa ko umushahara we n'ubundi niyo bashyizeho 10%, uyo ugiye kureba usanga hazamutseho gake, ariko bashaka kurenza 10% kugira ngo babe bazamukaho ku ntera irenze iy'abandi barimu. Ku bijyanye n'abapolisi n'abasirikare, nabo imishahara barazamuwe, gusa ubu ngubu twebwe nk'ishyaka n'ubundi turasaba ko birushaho kuzamuka, kuko iyo urebye ku isoko abantu bahahiraho ukareba n'iriya mishahara, n'ubundi ukomeza kubona yuko bigikeneye ubuvugizi. Gusa twishimira yuko byakozwe, nibyo twabwiraga abarwanashyaka mu byo twari twaremeje ko tuzakorera ubuvugizi, cyangwa igihe twifuzaga ko biriya biri bimwe muri manifesto, igihe twifuzaga ko twatsinda amatora tukaba twabikora. Ibindi tutavuze hariya ni ibijyanye n'ubwishingizi bwa mitiweli. Mitiweli ubu ngubu, mbere muribuka hari harimo ibibazo kuri za mitiweli, aho n'uburyo byahorwanwa bwari bubi, kuko umuturage utaratanga mitiweli bashobora gutwara itungo rye. Ibyo ni ibintu byabayeho byanibagiranye, kuko twabikoreye ubuvugizi ku buryo bwo hejuru cyane. Ubu mitiweli n'abaturage bashoboye kuyishimira, ariko mu byo twasabaga kuri mitiweli, twasabaga ko umuntu utanze mitiweli adakwiriye kumara amezi ategereje yuko ahagwishyura amafaranga ya mitiweli, adakwiriye kumara amezi ategereje yuko mitiweli itangira gukora. Tuvuga ko igihe wishyuye ukwiriye gutangira guhabwa serivisi. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko bavuga ko umuryango wose ugomba gutanga mitiweli kugira ngo bemererwe kwivuza, ariko ubu bavuga ko byarahindutse, abatangiwe mitiweli bashobora gutangira kwivuza aho gutegereza ko umuryango wose wishyurirwa. Murabizi imiryango y'Abanyarwanda, aho usanga umuntu afite umuryango w'abana 6-7, umugabo n'umugore wateranya wakuba, ugasanga niyo wari umukozi wa leta utapfa kuyabona. Ibyo nabyo byarakiriwe, ni bimwe mu bintu nabyo twishimira. Ni intambwe yatewe, kandi noneho n'Abanyarwanda benshi badafite ubushobozi, badafite ubundi bwishingizi, bayobotse bamaze no kubona yuko bafitiye akamaro. Ubu icyo dusaba ku bijyanye na mitiweli ni uko mitiweli yagira agaciro nka ku bundi bwishingizi nkarama, aho umuntu wivuje kuri mitiweli ashobora kuzagera ku rwego no wajya kugura umuti muri farumasi akaba yakoroherezwa. Ibijyanye n'imishahara mwavuganiye abarimu, ariko mu bihugu bitandukanye muri iyi minsi aho isi ifite ikibazo cy'ubukungu, ifite ikibazo cy'uko ibiciro byazamutse, ubuzima buhenze, abanye bihugu byinshi muri Afurika byagiye byongera umushahara ku kigereranyo runaka. Hari icyo mwamuteganya gusaba Leta y'u Rwanda yuko abakozi ba Leta hari icyo bazamurirwa ku mushahara kugira ngo muri rusange babashe kugira uko bitwara ku isoko ry'umurimo? Bakora inzego zigenga. Ibyo twavugaga ubu ngubu, ibyo twavugaga hariya ni ibirebana n'igihe gitambutse.
bijyari biri muri manifesto muri 2017 2018 mu matora y'abadepite nibyo twavugaga ariko noho ubu aho tugeze ubu misiri imbere turateganya kuvugurura manifesto cyangwa gahunda ya politiki y'ishyaka programme politiki y'ishyaka tukongeramo noho ibiri current ibirebana n'ibibazo by'ubuzima bw'abanyarwanda muri byo nicyo twacyo dushatse twacyongeraho kuko birumvikana yurebye imishahara uburyo izamuka uburyo yagenda yiyongera ko umusanzwe muri gahunda ya leta bitewe n'akazi abantu barimo buri mwaka hari kigenda cyiyongeraho birebana n'itegeko ry'imishahara ariko umuvuduko w'ibiciro ku isoko uri hejuru cyane y'imishahara abakozi babona mu rwego rusange yaba ari abakozi ba leta yaba ari abakozi bikorera iri umuvuduko w'ibiciro ku isoko uri hejuru cyane ku buryo hari igikwiriye gukorwa haba ari kubahembwa na leta haba ari no guhembwa nabikorera ibyo twagiye tubitangaho bitekerezo mu nteko icyo bita wage salary aho tubona ko mu byukuri bamwe abantu bamwe bahembwa imishahara iri hejuru ariko hari nabandi bahembwa umushahara wo hasi cyo nicyo bita wage salary aho umuntu adakwiriye kuba yarusha intera nini cyane biri hejuru ya kimwe cyo 10 bagarukiye kuri party cyabanzaga n'ubwisanzure n'uburenganzira ku butaka bigeze ibijyanye n'ubwisanzure ibijyanye n'uburenganzira ku butaka iyo ni gahunda twebwe tudashobora guhagarika kubera ko twarabitanze twarabitambukije ariko nkuko mubizi ntitwashoboye gutsinda amatora igisigaye icyo twishimira ubu nuko byinshi ku ijana hafi 70 ku ijana ibintu twashaka ko tuzakora leta yagiye ibikora urugero nibyo by'ubutaka imisoro ku butaka murabizi mu myaka ishize mu mwaka ngira ngo nk'umwe ndetse sinibwira ko ari igihe kinini umusoro ku butaka noneho babaye nka kuba hafi inshuro eshatu turongera turavuga tugaragaza ko mu by'ukuri ari ikibazo kuko abanyarwanda bose nta n'umwe utuye mu kirere ntihaboneka ubushobozi bwo gutura mu kirere iby'ubutaka twabyirengagiza ariko mwarabonye yuko leta yabisubije uko byari bisanzwe nibura nacyo turagishima mu gihe tugisaba ariko ko ubutaka bukwiriye kuba ubw'umuntu ku giti cye iyo ngingo ntabwo turayivaho ku ruhare rw'imitwe ya politiki mu kurengera ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima mu Rwanda mubona bihagaze se ni Green Party gusa mubona iri muri uwo murongo cyangwa muri rusange imitwe ya politiki ifite uwo murongo wo kurengera ibidukikije n'urusobe rw'ibinyabuzima hanyuma mufite izihe ngamba kuri icyo kintu ntabwo mpagarariye imitwe ya politiki ahangaha ariko twebwe nk'umutwe wa politiki wacu ishyaka rya demokarasi no kurengera ibidukije mu Rwanda iyo ni imwe mu nkingi zigize ishyaka harimo demokarasi ndetse n'ibidukikije nayo mpamvu amahugurwa twagize yaragendanye n'ibijyanye n'urusobe rw'ubuzima cyangwa ibidukikije ibi bikaba biri imwe mu mpamvu yatumye dukora inama ya biro politiki uyu munsi kuko ejo murabizi yuko ariho ari uwo munsi ugendanye n'urusobe ku rwego mpuzamahanga w'isi urusobe rw'ibinyabuzima cyangwa biodiversity niyo mpamvu twayikoze twahuguweho icyo twifuza rero ni uko n'abandi bose ndetse namwe ndetse na leta ibinyabuzima bikwiriye kwitabwaho kuko birangira natwe bitugezeho bikatugiraho ingaruka nziza cyangwa mbi igihe bititaweho kugera ku buzima bw'umuntu kuko buri kimwe gitunga ikindi nicyo bisobanuye buri kimwe gitunga ikindi ubu natwe hano hari bidutunze bikarenga bikagera no ku nyamaswa bigiye nta kigomba kwirengagizwa tugomba kwita ku bidukikije tukita ku byo mu mazi ku byo mu kirere ku masazi ku nyoni ku nyamaswa z'uburyo bwose kuko ni byiza ko bibaho kuko bigirira akamaro abatuye isi n'izindi nyamaswa zituye ku isi ibyo mwagiye mutamutsa mugakora ubuvugizi bikanumvikana akenshi mwitabaje itangazamakuru muri gahunda yanyu nshya muti buri kwezi tuzajya tugirana ikiganiro n'abanyamakuru igitekerezo cyavuye nibyo twifuza kuko buriya nk'uko biri no muri gahunda ya politiki yacu y'ishyaka murabizi yuko dufitemo gahunda yo guteza imbere itangazamakuru itangazamakuru rwose mfate n'umwanya mbashimire nta kintu gishobora kugerwaho ubutegetsi bwa kane bwirengagijwe kuko niyo wakora ibintu byiza ariko ntubitangaze ntago byagira umusaruro nandetse niba hari n'ibyo uteganyiriza abanyarwanda
cyangwa isi binyura muri izi kamera zanyu no mu ijwi ryanyu. Niyo mpamvu twifuza ko twongera kubyutsa ngira ngo murabizi icyorezo cya coronavirus cyadukomye mu nkokora muri imyaka ishize, ariko mu busanzwe twebwe ukuboko kwa kane cyangwa ubutegetsi bwa kane ntabwo tubwirengagize. Nibwo ntabwo turifuza ko ibi bizadutera imbaraga zo gukora no gushaka, kuko ntabwo ushobora kwifuza guhura n'abanyamakuru udafite ibyo babwira. Bizadutera imbaraga zo gukora no gushakisha impamvu zituma duhura n'abanyamakuru nibura rimwe mu kwezi, tugahura n'itangazamakuru hatabaye izindi mbogamizi. Niyo nibyo byifuzo kandi twizeye yuko namwe muzabidufashamo. Uriya muntu wo muri Green Party yo mu Bwongereza yaduhaye ikiganiro, isomo twakuyemo rifasha Green Party hano ni irihe? Iby'ingenzi gusa. Isomo rifasha Green Party mu mahugurwa tumaze kubona, cyane cyane ni kubyo nari maze kuvuga ku bijyanye n'ubuzima. Twabonye ko abantu badashobora kubaho neza hirengagijwe ibidukikije, hirengagijwe inyamaswa, hirengagijwe ibi biti duhagaze munsi. Hagize na kimwe kirengagizwa muri rusange natwe twaba twiyibagiwe, bivuze ngo tugomba kwita ku rusobe rw'ibinyabuzima tukamenya ngo bibayeho neza. Buriya ntushobora kumenya ku bahanga, ntushobora kumenya yuko isazi igufitiye akamaro, ntushobora kumenya yuko umubu nubwo kurya ariko ugufitiye akamaro, ntushobora kumenya yuko inyamaswa yo mu mazi haba hariho noneho nizo turya. Hari inyamaswa turya nubwo nazo ziturya ariko natwe izo turya bikatugirira akamaro, ariko hari indwara zimwe na zimwe zicwa n'ubukoko bumwe na bumwe buguruka mu kirere. Iyo rero twirengagije ibinyabuzima bitugiraho ingaruka umunsi ku wundi, bikaba izo ndwara zishobora kuturangiza kuko hari inyamaswa natwe twarangije.